muri hoteli Hilltop tagira ngo mutubwire serivisi mufite izo mutanga n'umwe hari ko wanyu mu yandi mahoteli Hoteli Hilltop and Country Club ni nagira ngo banze mbasobanuraho iherereye ni hoteli iherereye I Remera muhanda werekeza kuri airport muri metero 200 uvuye muri roundabout yo mu Giporoso ikaba ari hoteli y'inyenyeri eshatu ifite serivisi zitandukanye ifite amashambure meza kuva kuri executive suite kugera kuri deluxe superior double junior suite hanyuma nyuma y'ibyumba byiza dufite kandi na restaurant eshatu tukagira amasare y'amanama tukagira service zijyanye na siporo aho dufite swimming tukagira sauna tukagira gym ndetse na massage umwihariko wa hotel Hilltop nuko dufite amasare 12 atandukanye kuba dufite ayo masare ni ikintu cy'umwihariko kuko nta handi ushobora kujya ukeneye gukora inama kuri ku mubare runaka ufite ngo ushobore kuba wabasha kubona sare ijyanye n'abantu ufite kandi irimo ibikoresho byose birimo sound system projector screen projector irimo facilities zose harimo internet yihuta imeze neza ikindi cya kabiri umwihariko dufite mu rugwiro twakirana abatugana serivisi nziza babona batashobora kubona handi ibyo ni bimwe mu bituma nkuko waje ahangaha ukabona hari abantu benshi ukabona hari abari mu byumba ukabona hari abari mu nama ukabona restaurant hari abantu ukajya muri sport ukabona hari abantu ni ukubera umwihariko wa serivisi nziza duha abakiriya bacu batugana bityo bigatuma nuje yagiye aragenda nawe akagenda akabwira abandi akababwira ati muze kuri Hilltop muri rusange ibyo ni bimwe mu bintu bigize serivisi duha abatugana bituma ari umwimerere utabasha kubona handi umuntu aramutse atekereje kugira ngo abagereho yabicisha mu buhe buryo kugira ngo tubwire uburyo umuntu ashobora kubabonamo aho abasanga aho wari wahavuze hanyuma tubwire uburyo bababonamo urakoze cyane mbere yuko nza kuvuga kuvuga ibyo twabwira adresi zacu abakeneye kugira ngo baze kutureba ndagira ngo mbabwire ko muri iyi minsi y'igikombe cya Afurika hari agashya tubateganyirije bare yitwa Akagera Bar tugiye gufungura muri iki gihe cy'igikombe cya Afurika aho ugomba kuza ugafata icyo kunywa n'icyo kurya kimeze neza ariko noneho by'umwihariko wagira ngo uri i Cairo mu Misiri aho igikombe cya Afurika kigiye kubera rwose banyaremera banyakigali banyakicukiro banyagasabo bantu banyarugenge gorobereza Hilltop ngwino uze wirebera umupira ngwino uze ku ikipe ya ufana nta handi heza ukwiye kuza kwicara ukareba umupira ukakirwa neza ukabona amafunguro ameze neza ukabona inkoko yokeje imeze neza atari za zindi ziba zimaze igihe muri firigo inkoko nziza ukabona ifi nziza ukabona brushette nziza ariko noneho wirebera n'umupira ku ikipe ya ufana muri iki gikombe cya Afurika yizi rero ni kuri Hilltop ni muri iyi minsi y'igihe cy'igikombe cya Afurika tugiye kandi gufungura puruba y'icyitegererezo mu mujyi wa Kigali muntu utaragera hano kuri Hilltop iyi bar ifungura urasigaye uracikana gerageza use ubu wa mbere mu kuza kwirebera bar imeze neza aho unywa ufata icyo kunywa cyawe ureba amazi meza afutse ya piscine itagereranywa utabona mu mujyi wa Kigali uko watubona rero hari telefone zikurikira kuko ngubu biroroshye ku muntu wese asigaye agenda na telefone hari 0788 54 14 09 iyo ni telefone ya hoteli ihora iriho wahamagara ugatanga komande yawe ukavuga uti ni munde zavingire ahantu heza ho kwicara ndaje na gupe yanjye y'abantu 5-10 nanone kandi ubu ngubu ikoranabuhanga risigaye rimeze abantu bose basigaye bakoresha ikoranabuhanga ushobora kujya kuri email yawe ukandika kuri
hilltopcountryclub@yahoo.com ukohereza reservation yawe ukabookinga table nziza ukabookinga ibyumba byumba byo cyumba cyo kuraramo ukabookinga sare y'inama cyangwa se ukajya ku kuri website yacu ukareba ibyiza bya Hilltop warangiza ugahita twoherereza email kuri info@hilltophotel@kigali.com rwose tugakonfirminga booking yawe ugihinguka ugeze mu marembo ya Hilltop ukakirwa n'abakobwa bameze neza abanyarwanda kazi bakenyeye imishanana ukareba serivisi nziza utasanga ahandi wenda tugarutse inyuma gatoya abantu benshi bakunze gutinya ibiciro bya hoteli ugasanga ari nayo mpamvu bumva ko hoteli ni y'abantu bari classe cyane donc nange mfite ubushobozi sinajya muri hoteli ibiciro byo bihagaze gute niyo wenda watugereranyiriza ukurikije n'ibindi uko bimeze urakoze cyane ntabwo kuri kuza kuri hoteli Hilltop nkuko tuvuga ngo ni iwawe ariko kure y'iwawe iyo tuvuze ngo ni iwawe ariko kure y'iwawe ni ukuvuga ngo ugeze kuri Hilltop ugomba kumva ko uri mu rugo umeze neza ukakirwa neza ariko rero ikijyanye n'ibiciro ibiciro muri iyi minsi muri iyi minsi y'igikombe cya Afrika muri iyi minsi dutangiye tubabwira ko twabazaniye bare nziza ebyiri hari yitwa Kagera na Puruba imeze neza ibiciro twabimanuye aho rwose biri hasi kugira ngo buri muntu wese numva ahari hose aturutse mu ntara ataragera mu ihoteli rwose niyizire kuri Hilltop icyo kunywa icyo kurya ibiciro biri hasi ntabwo rwose turashaka ko abantu bose baze bakajya muri hoteli umuntu akaza n'umuryango wavuye mu burengerazuba avuye burasirazuba avuye amajyepfo aho uvuye hose aho kugira ngo uze n'umunaniro wongere usubireyo aho gukaza ukirarira kandi ku giciro gitoya twabashyiriyeho igiciro cyiza kimeze neza rwose kidahenze agashya kandi muri iyi minsi munabizi yuko ari igihe cy'ubukwe dufite sale nziza y'ubukwe igiciro twakigabanyijeho 20% abatugana bose baze bakorere reservation kuri sale y'ubukwe bakorere reservation bijyanye n'ibyo kunywa kuri za adresse twabahaye serivisi nta makemwa nta handi wayisanga murakoze cyane